Bagabo barabona akizwa n'imbeba. Bagabo barabona yabayeho n'umugore we. Umugore arasama. Umugore amaze iminsi atwite abwira umugabo we ati ndashaka inyama y'ikibirima. Umugabo ahamagara imbwa ajya guhiga. Geze mu ishyamba aratega. Acaho arataha. Bukeye ajya kureba icyo umutego wafashe. Asanga ari imbeba yafashwe. Nuko imbeba iramubwira iti yewe wa mugabo we, iyo nkijijira izuba ko nanjye nzagukiza imvura. Bagabo barabona arayisubiza ati ubwo unyise umugabo ndagukiza. Arayitegura irigendera. Bagabo barabona ajya gutega ahandi. Mu gitondo agarutse asanga noneho hafashwe ikibirima. Aracyikorera arakijyana. Imvura iza kugwa. Ajya kugama munsi y'urutare. Imbwa iramukurikira. Urwo rutare rukaba rutuwemo n'impyisi. Impyisi iraza iti nari niriwe ubusa none mbonye icyo ndya. Impyisi irongera iti yewe wa mugabo we, bwira iyo mbwa yawe irya icyo kibirima, nirangiza uyirye maze nanjye nkurye. Igihe kibivuga ibona ingwe irinjiye. Ingwe ibwira abagabo barabona iti yewe wa mugabo we, bwira iyo mbwa yawe irya ikibirima nawe uyirye, impyisi ikurye maze nanjye nyirye. Intare birahageze. Ibwira abagabo barabona iti yewe wa mugabo we, bwira iyo mbwa yawe irya icyo kibirima nawe uyirye, impyisi ikurye, ingwe yirye maze nanjye nyirye. Intare ikibivuga ibona imbeba irinjiye. Indi uru numvise ahitewe n'iki. Biyibwira ibyo bajyagamo impaka byose. Birangiye imbeba iraterura iti yewe wa mugabo we, bwira iyo mbwa yawe irya ikibirima nawe uyirye, impyisi ikurye, ingwe yirye, intare nayo irya ingwe maze nanjye mbona uko mbarya mwese. Intare yitegereza ingano y'imbeba itambuka ijya kuyikandagira. Nuko imbeba ivuza induru maze izindi mbeba zose zirahurura. Imbeba zigeze aho intare irazireba iti singiwe kwirirwa n'imbeba. Intare irigendera. Ngo uyibonye iti none intare yagaruka ikansanga aho ikanyica naba nziza iki. Nayo irigendera. Impyisi nayo iti none ingwe yaza ikanyica naba nziza iki. Iragenda. Byose bimaze kugenda imbeba ibwira abagabo barabona iti sinakubwiye ngo nunkiza izuba nzagukiza imvura. None ngaho igendere. Nuko abagabo barabona arataha n'imbwa ye n'ikibirima cyikoreye. Ageze imuhira aho umugore w'ikibirima yari yamutumye. Umugore arateka ararya. Uguhiga ubutwari muratabarana. Ubwenge busumba ubugabo singe wahera. Ukomeza gukora subscribe ndetse ukora like na share, utanga n'igitekerezo muri comment. Turakomeza no kumva inkuru ndetse n'amasomo yo mu buzima bwa buri munsi dukura muri uyu mugani. Amasomo dukura muri uyu mugani. Isomo rya mbere, ibyiza bikorwa ntibyibagirana. Ubuzima bwose bufite agaciro. Iyo bagabo barabona adakiza imbeba ntibyari kumushobokera guhunga imvura yari imuteye ndetse no guhunga inyamaswa zari zimwugarije aho yari yugamye imvura mu rutare. Ibi bitwigisha guhora dukora neza nubwo twagiriye neza yaba muto cyangwa adafite imbaraga. Isomo rya kabiri, ubwenge busumba ubugabo. Imbeba nto cyane kubera ubwenge bwayo yatsinze inyamaswa zikomeye nk'intare, ingwe n'impyisi. Uyu mugani utwigisha ko ubwenge butsinda imbaraga z'umubiri. Isomo rya gatatu, kwicisha bugufi no gukoresha ubuhanga. Bagabo barabona ntigeze arakara cyangwa ngo yivumbure ku nyamaswa zamuhatiraga gukora ibintu bidakwiye. Aho kubaho mu gahinda yakomeje kwihangana maze Imana ikoresha imbeba ngo imutabare. Isomo rya kane, ubwumvikane buzanira abantu amahoro. Induru z'imbeba ntizatumye habaho urugamba, ahubwo zatumye inyamaswa zitinya zikomeza kuguma kure y'abagabo barabona. Ibi bitwereka ko ubwumvikane n'ubufatanye ari ishingiro y'umutekano n'amahoro. Isomo rya gatanu,
uguhiga ubutwari muratabarana. Imbeba yabaye urugero rwiza rw'uko igihe cyose umuntu yagira intege nke n'igihe afatanyije n'abandi ashobora gutsinda ikigeragezo icyo ari cyo cyose kubera ubufatanye. Uyu mugani rero witwa abagabo barabona akizwa n'imbeba udusaba guhora twubaha buri wese kandi tugakomeza kwizera ko ubugwaneza bugira umumaro igihe cyose. Murakoze. Mukomeza gukora subscribe kuri iyi channel, mukanda like ndetse na share. Mushobora gutanga n'igitekerezo kugira ngo mutubwire umugani dushobora kubagezaho. Turakomeza n'igice cya kabiri cy'uyu mugani bagabo barabona. Murakoze.